Amen.
Bahia rusange noneho muze kuririmba korale kuri korale nyuma abavuze yego bagire gutye katuye nsenge yumva wenyine Yesu ashimwe cyane ubundi iyo bimeze gutya tureba korale yazindutse akaba ariyo tubanza Silowamu barambura ibiganza turamukanye gutya Silowamu Imana ibahe umugisha mwazindutse Betfag
Imana ibahe umugisha mwazindutse. Tisha madamu nawe ashimye imana ubundi dutanga umwanya wa gahunda dusoze. Haleluya. Amen. Haleluya. Ndashimye imana yo mwijuru yangiriye neza. Yampaye umwana w'umukobwa kandi mumpa neza mu buryo bwiza imana ishimwe. Shimye imana mperutse guhagarara ashimye imana ko yankoreye ubukwe. Nyuma y'ubukwe yampaye umwana. Ababyeyi bayimpera impundu. Imana yo mwishimye. Hamwe n'ibyo rero umwana twamwise Irakoze Ebo Greta. Bateguye n'ituro ry'ishimwe, reka batuzanire icyo dushyiremo. Imana izahane umugisha. Murakoze cyane. Yeah.
ateya turutse ariko abafundi bikige nta gahunda nta kinyabupfura mwasakurije muri mwe kwebwe turasakuje mwerure use waruye waruye iki umuntu umugabo wambaye ikote ha mwerungu mwerura ariko abapagani nubwoko buri twebwe turimo kuvuga izina rya Yesu hano ndabona wazanye igifonyi hano haje kuvuga imana karambo turimo kuvuga umugabo utanga amahoro turimo kuvuga umugabo w'intwari turafundibuye oya kamera y'abafundi oya si cyo cyanzanye tereka maso nkuru kwa hari uwo naje kwamamaza banza kumve twebwibuye turimo kuvuga hano nibuye rikomeza imfuruka turimo kuvuga ibuye rikomeza imfuruka ni Yesu Kristo babare se uko mu bisindisha uko mu bisindisha ni nako gahunda y'ibishe kimera yewe abari muri Yesu koko nabagabo nyabagabo yewe wamukobwa tabu gutwumve Yesu yagize neza koko turavuga Yesu afata umugabo akamukura mu businzi akamukura mu busambanyi akamwambika ikote haleluya umugabo nyamugabo witwa Kristo aho se bino bifonyi bino bifonyi ibisebe ibingibi nibuye rikomeza imfuruka niryo turimo kuvuga aho yenda gutura abajyama turabakoze bino Mbadeza uraritenyereza muzuri horizontalite verticalite unasikia ukarikia kuchua kwa neza neza Yesu ni wewe ubaka itorero twubatswe kuri Yesu ingiri y'imvura ikurika abanyishirira hirima ariko ubatse ku rutare ubwo rutare rwa Kristo haleluya naho imvura yagwa nk'iyo kuganowa ibyo buye rirakomeza rikagumaho naho se bino bifonyi turavuga ibuye rikomeza imvura ni Kristo ryatuzanye urabizi ko twasangiye ibyo buye ni igitara kitokamirwa n'inkweto z'imibiri sambitanu igiti kiganza amaru yadukuye mu busenda duha kumusenga adukura mu mahanga duha kumuhanga adukura mu batume duha kumupfukamira uwo ni Kristo uyu si umusaza mwasangiraga inzoga umva yarakijijwe mwa umva ntagiye kumwumva kandi kose se turavuga Kristo ngiye kugira neza ubwo mushatsi kumbwira ngo uri ntiheye ntiheye ese wamenya naho wageze aha turi ni ikoraniro ry'abana b'Imana urabona umugabo wambaye nkawe nkano arinde ubushatsi kumwe ngo iwe sibye wowe ube rikomeza imfuruka ni Yesu Kristo wa mugabo Kristo nitagiye kuza noneho Kristo n'ubwo
ati nta ngabo nimwe iri mu Bisiraheli twese turaba sivile nawe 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 guhangana nawe atewe turabakecuru n'abasaza bo mu byaro abasivile nta ngabo nimwe iri mu Bisiraheli amubonye yego gutumva amubonye hagiye bongera kubura umutwe amubonye ngashira ku profile yurangye iminsi ntabwo kamaze iminsi ibiri ubanza no mutararangiye maze karirukanka rero karirukanka abantu benshi bakabimbaza iterane uza ugiye kwigisha abagabo n'abagore ndo ya cyateguwe n'abagabo ukarambo ariko giteguriwe abantu bose abantu nibumve iyi suje cyangwa iyitemera hangaha ko yaganirwa abantu bose ariko mu byukuri hapfunyitsemo message bagabo ukarambo bishurwa mwagize ntago namuganye muramenye uburemere rifite ahantu harimo message ikomeye cyane ishaka kugaragaza itorero na Kristo Imana nishimwe Imana nishimwe cyane Kristo yakunze itorero araryeza aryeza kugira ngo azaryishyire idafite ikizinga idafite umunkanyari cyangwa ikindi kintu cyose gisa gityo ahubwo azaryishyire ari iryera Imana nishimwe none si torero ryari ririho icyo ni cyo umuntu yakwibaza itorero se ryari ririho Kristo aza mu isi ryari ririho yari kunze se rihari ari cyo umuntu yakwibaza ariko igisubizo muri we amen hari igihe cyashize itorero riri muri we Imana nishimwe ameze nk'uwari samye ameze nk'uri twite ameze nk'uri gendana amen yiyumvamo ko byanga bikunda hazabaho itorero badusomye ngo ariko rw'abaheburayo iki cya 12 wanditse abaheburayo imwe cy'amagambo tuhasanga uhereye ku murongo wa mbere umuntu kahepfo kugira ku murongo wa kane harimo iravuga ngo yihanganiye ubwanzi bukomeye butyo ngo bitewe n'ibyishimo byari byamushyizwe imbere Imana ishimwe yihanganira umusaraba ntiyita ku isoni zawo ahantu Kristo yabambwe igorogota ibyishimo byari byamushyizwe imbere ni ibihe ko nta n'ikintu wareba kizi uri igorogota abishobora muzagiye muzagiye harahari nta kintu kiza nabamange ubu ngumagaza hano ndareba convention ni iki se kiza umuntu abona ari igorogoza ariko ibyo byishimo aba bavuga ni iyerekwa yari afite biri buve mu mibabaro ye Imana nishimwe ngo kumva muri we arababarana intego kandi agamije kugira icyo ageraho itorero yarirebaga mu iyerekwa akabona ari muri byare kandi rivuke Imana ishimwe rivuke ritari primature ryuzuye rivuke atari maradruwa rifite ingingo zose rivuke rizakure hanyuma igihe kizagira agira ati azaryishyire Yesu nashimwe cyane Yesu mbere y'uko abona iri torero ingiri twite itorero ari ryo murimo mwebwe kigeze haba itorero ryo mu butayu abisirayeli uba bahaguruka mu gihugu cya egiputa burya bitwa itorero ryo mu butayu ari nayo mpamvu mu gice cya 17 cya matayo tuhasanga urugendo yagize ku musozi matayo 17:23 hari urugendo yagize hehe musubize numve ku musozi ntabwo rwari urugendo rwo gutembera kandi ngo yazamukanye bangahe batatu bonyine basa abo yazamukanye ni Petero na Yakobo na Yohana
abajyana ku musozi ngo bonyine basa Imana nishimwe mu bigaragara ahantu bose Yesu yagiye gusenga ubona bibiri ihita ibivuka koko Yesu yazamutse agiye gusenga Matayo 26 umurongo 26 harahari umurongo wa 36 naho harahari ndeke bwanze mwe mu Jemu muito curto. Isso não mostra muito janeiro. A doutora Silvia na agenda aqui, cara, vamos ver dia a dia. Aí acabou de mudar o carro. Acabou de mudar o futebol. Acabou de mudar o futebol. Aí mudou o mês. Ah, por acaso já. Yesu, a gente é como sozinho. Muremure uwo musozi kugeza ubu mu misozi muri Israheli wo witwa Tabor niko witwa nubwo hari abatavuga izina ryawe ariko witwa Tabor awugezeho hari ibintu byabaye bahise basurwa n'abashyitsi babiri umwe ni Mose undi ni Eliya ni ibintu byanditse gusa ndashaka gukoresha umwanya mutoya kandi mukabyumva Kuna washitwa ngahe? Babiri. Nenande? Mose na Eliya. Bariya bashitsi basuye cyangwa se baje aho Yesu nari igihe batatu bari bari abasobanuzi babiri bavuga ko bari baje mu cyo bita ihererekanya bubasha. Acyo mu cyo bita handover. Mose yari aje guhereza Yesu itorero. Nko kumubwira ati imyaka yose namaze mu butayu Fale yabantu nyobo yabantu ni wewe nari nyoboreye ni mwakire nakire babashikize Eliya ati nanjye naje mpagarariye intumwa abahanuzi bose igihe cyose twahanuriye kera kuri jyewe n'abankurikiye twese ni wowe twahanuraga nyiri ubuhanuzi bwuje ni mwakire ubuhanuzi mukomereze Imana nishimwe irakomeza igihe kiza kugera Kristo ubwe noneho aracungura ibukenye ko cyagiye asenga ku musozi yatari yakora umurimo witwa gucungura itorero ijambo ry'Imana twereka yuko iminsi yamaze iwabo nzegere ku kintu gituma bamwita umukwe twita itorero ngiye no ku mpamvu ituma urukundo rwe n'itorero barugereranya n'urw'umugabo n'umugore Yesu iminsi yose yamaze iwabo i Nazareti yari ahinyuwe yari asuzuguwe kandi tuvuze ukuri ntabwo mbona impamvu yari asuzuguwe no mu minsi ye y'ubusore bwe kandi no mu bwana bwe ubwaho yari akanganye Ejo bundi nabwiye abantu twari kumwe yuye. Nimo nigisha iminsi ibiru. Harakano kajemo gatuma mvuga kuri Kristo kumva umwana w'uruhinja wavutse iri joro yakanuza amaso umwami w'igihugu. Akamutitiza kugeza ubwo umwami ashyiraho abantu bo kumufasha kumenya ko ari byo. Nta wundi mwana ndabona uravuka cyo ngo amera cyo ngo atere ubwoba cyo ngo atinwe acyo Yesu nashimwe cyane amen nibutse aho nabivuze ngeze kuri iriya nzoka usanga mu byarisho 12 yahagaze hejuru y'umugore wo rutwite kujya ngo namara kubyara iryo umwana imutsotsobe aho nari ngeze inzoka yahiga ku mwana mu byarisho nicyo bisobanura buri none rero Kristo Yesu amaze gusuzugurwa no guhinyurwa ni wabo aho avuka bamuhinyuraga mu magambo agera kuri abiri umva iyo jambo ayo kwa yavugaga baravuga ngo se uriya niwe mwami ntabwo ise tumuzi si Yosefu w'umubaje ntitumuzi ntagira natoriye ibe pe developpe n'ukwitura n'igihoro gusa na
haranda nta serjoin nta prince amen a tu ni byo kuhindu kubito ni cyo musuru bagusubira nyina mariya ni tumuzi ntabwo avuma ukabande tuvo mu gishanga kumugeza umwe bagira no robire ni bura ngo ni umwami uzo kumuntu umutindi wa setindi nta muntu wo Kristo kurira muri icyo kintu cyo kubona imprise aragikurana yego ubyo kuri buriya umuntu wese wakuza asuzugurwa acecekeshwa imugiraho ingaruka ku buryo bimwe abigaragaza kuze niba hari uzi psikolojiya ngo bikubwira ko abatarize mu byumviro kimwe mu biranga umuntu wakuza asuzugurwa yimwa kuvuga yazamura akaganiro mu bandi bantu bakamucitegeje bene uwo muntu iyo angaruka mu nganuko muri iyo myaka mugeze yavuze ntawe umucitegeje ubwo umwe asanga ati muhore mbabwiye kuri ibyo mwizi mwebwe ibyo bizi ibyo senari bya rakidube jackson mikayel bose batekwara n'ibyo bizi ari kumwebwe nuko ubona ashaka kuvuga wenyine mwe no mugahora mucikikesha umuntu kandi afite igikomere arimo ajyanga amare mweshe Yesu akuru ko nguko afite ikibazo cyangwa igikomere cyo kutemerwa adakunzwe adashimwa asuzuguwe Matayo gice cya kane murongo wa cumi n'ibiri nimushaka muzahere ku murongo wa mbere mukomeze mugende usagirana vuba nuko yimuka i Nazareti atura i Kaperinawumu kugira ngo ibyahanuwe n'umuhanuzi Yesaya bisohore ngo abantu bari batuye mu gikombe cy'urupfu no mu gicucu cyarwo bamurikiwe n'umucyo yego ariko hitwa i Galilaya y'abapagani buriya Yesu yimutse iwabo i Nazareti mu bigaragara ahunze icyo kintu cyo gusuzugurwa ariko harimo umugambi w'uko agakiza agasanga abanyamahanga imana nishimye cyane mbibutse ko Galilaya muri sitwari ya Israheli Galilaya ni provense ijyanwa mu ibicibwa bya Israheli cyane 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 gice yagiyemo ni nk'uko nari mwatemberayo